Akora service ebyiri ya mbere turayikora umukanya nyiruko. Ahari kurira kwa rarira umuntu nijoro ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Aya ni amagambo dusanga muri Zaburi ya 30:8, rikaba isezerano ku bana b'Imana bose, ndetse mu gihe gikwiriye Imana igira isohoreza abayizera bakayitegereza. Turabasuhuje, ni Sauti Hewani, turi Kampala aho bita Munyonyo. Inzozi zabaye impamo, iby'Imana yavuze bitangiye gusohora, amaso yacu abireba. Nishimiye ko hari ibintu Imana hari icyo yamvuzeho, kandi nzi neza ko ndi kugana mu musozo wawe. Abandi bati Sauti Hewani ni umuryango kumwe, nkunda kandi mbamo nishimiye umuryango wanjye. Bati kuva najyamo ubuzima bwanjye bwarahindutse. Abaririmbyi bagiye bavuga byinshi bitandukanye ku rugendo rw'ivugabutumwa bafite indirimbo z'urukundo n'imitima. Turanezerewe cyane kuko kugera hano Kampala. Ubwo rero mugubwe n'abayugana n'abacyara buna baje kubabwiriza ubutumwa bwiza. Ubu niho tugeze, turabatumiye muze, turakora mu gitondo na nimugoroba. Please. So we have come to spread the gospel. We have come to say Jesus. We have come to say marvelous our God is. Imana iherezo umugisha. Bana ni ugwisha amaranga mutima yabo, maze bagaragaza ibyishimo bidasanzwe. Nyuma yuko Sauti Hewani Group ishize hanze indirimbo yabo nshya yitwa Ijisho ry'Imana, ikaza no gukundwa cyane, benshi bakomeje kwibaza intego iri tsinda rifite kubera uburyo indirimbo zabo zikoranye ubuhanga mu njyana benshi batamenyereye, cyane cyane mu bahanzi baririmba indirimbo z'Imana. Na nyuma yuko banditse izina mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no mu karere u Rwanda ruherereyemo nk'itsinda rikora indirimbo zikunzwe na benshi kandi zituma abantu benshi cyane bagira ibyiringiro, nyuma yuko itangazamakuru nyarwanda ryibanze cyane ku bikorwa bya Sauti Hewani Group, intego n'icyerekezo itsinda rifite, ndetse nyuma yuko Sauti Hewani iba itsinda rivuga ubutumwa bwiza ku rwego rutagira umupaka kubwo kubahiriza intego nyamukuru ya Yesu Kristo yasigiye intumwa n'abazamwizera bose ko bakwiriye kugenda mu mahanga yose bakamamaza inkuru nziza y'agakiza kabonerwa muri Yesu, maze abamwizera bose bakihana babatizwe mu izina ry'Imana Data, Umwana n'Umwuka Wera, nk'uko tubisanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo gice cya 28:28. Nyuma yo guhabwa ubutumire bwo kujya kuririmba mu gihugu cya Uganda, Sauti Hewani nta kuzuyaza yafashe urugendo yerekeza mu gihugu cya Uganda, aho yari yatumiwe mu biterane bibiri bikomeye cyane byari byateguwe n'amatorero abiri atandukanye nka King Jesus Church giherereye na Tete. N'irindi torero ryitwa King's Palace International Evangelical Church riherereye mu Nyonyo. Sauti Hewani kimara kugera muri Uganda Kampala yakiriwe neza cyane, bakoze umurimo w'Imana neza cyane, bigaragara ko bari biteguye. Bakigera ku gatutsi mbere yuko batangira kuririmba, abagande bagaragarije Sauti Hewani urukundo n'akanyamuneza, bagaragaza ko babishimye cyane. Aho mu giterane Sauti Hewani yacakiranye n'andi matsinda atandukanye n'abahanzi ku giti cyabo batandukanye, nabo baririmba indirimbo zihimbaza Imana kandi bose bamaze kwandika izina mu gihugu cya Uganda. Abo bose bananiwe guhisha amarangamutima yabo, ibyishimo n'urukundo babyereka Sauti Hewani bati muzagaruke twabakunze. Sauti Hewani bahagurutse mu gihugu cy'u Rwanda berekeza muri Uganda kwa 5 tariki 24 ku mugoroba waho
bagera Kampala kwa gatandatu tariki 25 mu gitondo. Nibaruhutse kuko saa 8 bahise berekeza mu ivugabutumwa bajya kuririmba mu giterane gikomeye cyo hanze, icyo bakunda kwita Crusade mu ndimi z'amahanga. Cyari cyateguwe n'itorero King Jesus Church mu mbuga ngari y'itorero, maze abantu bahabwa umugisha bituma bifuza ko ku cyumweru nyuma ya saa sita Sauti Hewani yazagaruka mu muhango wo gusura. Tangiye ejo hashize, ubu tugeze hano mu Nyonyo, twavuye na Tete tuva ku cyumweru mu gitondo. Sauti Hewani yafashe urugendo rujya ku itorero King's Palace International Evangelical Church giherereye mu Nyonyo. Mu giterane gikomeye bakigerayo, imbaraga z'Imana ziramo. Ndabizi neza ko umuriro w'Imana n'amavuta y'Imana byageze muri Uganda. Aho Sauti yeze haba hageze Imana, kuko tugenda n'Imana. Mwitegure kandi Imana ikomeze. Abantu bananirwa guhisha amarangamutima yabo, barishima cyane. Aho umwami w'abatoro yagaragaje ibyishimo cyane, maze hamwe n'umushuma w'itorero bifuza ko mu mwaka utaha mu kwezi kwa kane Sauti Hewani zatumirwa mu giterane cyo hanze cyangwa Crusade kizaba gikomeye cyane kizategurwa n'iri torero. Turashimira abantu bose bashyigikiye uru rugendo mu buryo bwose, Imana ibahe umugisha. Turashimira abagize umuryango wa Sauti Hewani bose kubwitange bukomeye bagira ngo umurimo w'Imana ugende neza. Turashimira ubuyobozi bwa Sauti Hewani muri rusange kubukwemerera umwuka w'Imana gukora. Turashimira abakunzi bacu bose, Imana ibiyereke. Turabasezeranya ko tutazigera tubatenguha. Buri gihe tuba dutekereza icyo twakora ngo mwishime, Imana ibahe umugisha. Niba utarakora subscribe, wabikora vuba kugira ngo ibikorwa byacu ujye ubibona mu imbere. Imana ibagire neza.